Human heart, your heart is like a vessel. burya umutima w'umuntu ni nk'igitega. So what is contained in the vessel is more important than the vessel itself. kandi ikintu washyize mu gitega kigira agaciro kuruta icyo gitega ubwacyo. Sometimes you may put your thought, your calculation, your desire in it. rimwe na rimwe hari igihe ushyira ibitekerezo byawe mu mutima ubundi ugashyiramo imibare yawe cyangwa se ibyo wifuza, And these things may drive your life. bigatangira kuyobora ubuzima bwawe. But by the grace of God, we happen to listen to the gospel. ariko ubwo buntu bw'Imana twumvishe ubutumwa bwiza, And through gospel, we are able to receive the heart of Jesus Christ. binyuze mu butumwa bwiza twakira umutima wa Yesu Kristo. When we receive Jesus in our heart, iyo wakiriye Yesu mu mutima wawe, we become a new creation. nawe uhinduka icyaremwe gishya. Hallelujah. And we can be the soldier of God. We can be the minister of God. icyo gihe dushobora kuba abasirikare b'Imana, dushobora kuba abakozi b'ubutumwa bwiza.